Ndabushuhuje cyane ko mukomeza gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Uyu munsi turi ku itariki ya 12/2/2022. Ureba iyi video ndagusabye banza ukore subscribe kuri channel yacu Kanyaga TV Show. Ubu ngubu ni uburyo bwiza cyane warebamo amanota ya egizami yasohotse uyu munsi. Ikindi kandi ushobora kuza gukurikira video zacu ziriho kuri kiyo tukakwereka noneho ibindi bijyanye n'amanota ya nesa yasohotse uyu munsi. Ubu ni uburyo bwiza cyane ushobora kuba wareba amanota yawe urimba utazi ko yareba, ushobora kuba wasoma ugasobanukirwa. Ayo mafoto arasobanura uburyo bwiza ushobora kuba warekara mu gihe bakurenganyije, uburyo ushobora kuba warebaho amanota yawe, uburyo n'ahantu amanota ari buze gusohokera. N'ubusanzwe uburyo n'ubusanzwe ni SDMS niho amanota n'ubundi yasohokera nk'ibisanzwe. Wowe icyo usabwa ni ugukomeza ugakora subscribe kuri channel yacu Kanyaga TV Show. Ibindi tukabikwizaho mu mwanya uri imbere saa tanu zuzuye cyane. Amanota ya egizami araba bagezeho 5/5. Icyo wowe bigusaba ni ugukurikirana ukadora comment, ukadora comment kuri video yacu. Ibindi turaza tubikwizaho muri comment, turabahereza na link. Muri comment murasanga link, muraza kunyuraho mukareba amanota ya egizami. Ikindi tubasaba ni ugukomeza kubikurikira umunsi ku munsi, mukora subscribe, like, share ndetse na comment. Mugakurikirana tunyuzeho umunsi ku munsi. Murakoze cyane, nawe ubutaha Imana ikomeze ibarinde. Ngiye yerekanye gapro umunyamakuru wa Kanyaga TV Show. Ukomeze mugire ibihe byiza.